mu rubanza rwari ruteganyijwe gutangira ku isaha ya mbiri za mugitondo inteko iburanisha yarutangije ku isaha y'isa tatu zirenze iminota 15 hari mu cyumba cy'iburanisha cy'urukiko rw'ubujurire bw'u rwanda ruri mu k'imihurura ababuranisha batanze umwanya nyuma yo kuvuga ko urubanza rugiye gushingira ku mpamvu z'ubujurire ziburana no kugaragaza uko ingengabihe y'iburana ry'uru rubanza izitwara na dogiteri rewo Mugesera mu mpuzankano isanzwe iranga abagororwa ishapure ndende izingiye ku ijosi rye mu ishuri ebyiri ikozwe n'amasaro manini ifashe igituza cyose isaha ku kuboko n'inkweto z'ibihogo yambariye ku masogisi maremare y'umuhondo dogiteri rewo muge yabanje gusaba ko yamenya amazina y'abagize inteko iburanisha inteko iburanisha yamusubije ko mu maza z'ubujuri atari ngombwa ko uburana yabwirwa amazina y'abacamanza ariko dogiteri rewo Mugesera agaragaza ko byamufasha kumenya abagiye kumucira urubanza yagaragaje ko ku mpungenge z'uko yacibwa urubanza ruciye mu butabera ari uko yamenya abamucira urubanza maze ababuranisha bamwemerera kwegera abacamanza akareba amazina yabo bucece kuko kubatangaza batangaza rwagati mu rukiko bihabanye n'amabwiriza y'iburanisha dogiteri leo mugesera n'umwunganira mu mategeko metero Rudakemwa jean felix begereye inteko iburanisha bagaruka mu byicaro byabo uburana hawe ijambo yabanje gusaba uburenganzira bwo kuburana yicaye ku mpamvu z'uburwayi dore ko n'ubushinjacyaha bwemera ko no mu manza zatambutse uyu mugabo yaziburanaga yicaye uburana agihabwa ijambo mbere yo kugaragaza imiterere y'ibyo ajuririra yasabye ko urubanza rwe rwasubikwa ku mpamvu z'uko mu nteko y'abacamanza bamuburanisha harimo uwo yavuze ko yitwa kariyiwabo sharira mufite y'urwango ndetse mu manza Dr rewo mugesera yagiye aburana mu bihe byashize uyu kariyiwabo sharira ngo akaba hari icyo yavugiye mu rukiko icyakora Dr rewo mugesera ntabwo yashatse kukivugira rwagati mu rukiko abacamanza bamusabye gusobanura igitumye yangu uyu mucamanza cyangwa se kumwihana nk'uko bivugwa mu mvugo z'ubutabera yisunze ingingo y'amategeko yemerera uburana gusaba ko urubanza rwasubikwa ndetse anagaragaza izindi ngingo harimo itamwemerera kuvuga icyo yangiye uyu mucamanza ngo kuko byakurura impaka kandi zitemewe mu rukiko nyuma yaho igisubizo cyose Dr we Mugesera yatangaga yavugaga ko adashaka gukurura impaka mu rukiko kandi amategeko atabimwemerera inteka iburanisha nyuma yo kumva ubusabe bw'uburana yatangaje ko urubanza rusubitswe nyuma yo gusuzuma impamvu zagaragajwe n'uburana ku urukiko ruzatangaza itariki urubanza ruzasubukurwaho nakwibutse ko dr lero mugesera yagejejwe mu rukiko rw'u rwanda ku itariki ya 17 zukwezi kwa 9 hari mu mwaka w212 maze urubanza rwe rutangira mu mizi itariki ya kwa mbere hari mu aka213 hari kandi nyuma y'imyaka mkumya aba mu gihugu cya kanada aho dr reo mugesera yaje koherezwa kuburanira mu rwanda hari mu mwaka wa 2012 ndetse urubanza rutangira mu mpera z'umwaka wa 2012 ibyaha dr reo mugesera yahamijwe n'urukiko rukuru rw'u rwanda ari nabyo ari kujurira ahanini bishingiye ku ijambo yavugiye ku kabaya ubu ni mu karere ka ngororero ari nahakomoka iri jambo arivuga hari mu mpera z'umwaka wi 1992 mu iburanisha rye ryashize ntiyakunze kujya yerura ngo yemere ko iyo mbwirwaruhame yashishikarizaga abahutu kumara abatutsi iyo iye ahubwo agakunda kuvuga ko ijambo aregwa ryahinduwe dr rewo Mugesera mu rubanza rwe rukunze kugaragaramo kuburana mu buryo bwa gihanga dore ko yaminuje mu bumenyi bw'indimi yigeze no kwigisha muri kaminuza y'u rwanda kaba kandi yari yungirije umukuru w'ishyaka rya mrnde muri gisenyi dr leo mugesera ari kuburana ibyaha by'ubujurire ku byaha yahamijwe akana akatirwa igihano cyo gufungwa burundu ku byaha bya jenoside n'ibindi byibasiraga inyoko muntu bavuga neza jonathan radio 10 ikgi